Abanyarwanda baca imigani myinshi iganisha ku bibi byo kugira indambi, ubusambo n'umururumba. Hari kandi n'amateka y'abantu baranzwe n'ubusambo bukabije, aba barimo nk'ikimenya bose kibarangaje imbere, Ngunda wabaye iciro ry'imigani mu magana y'imyaka, amateka akamuhererekanya, ababyeyi bakajya bavuga ibya Ngunda babibwira abana babo, nabo bakabibwira abuzukuru n'abuzukuruza babo, natwe bikatugeraho. Abo bantu rero nka ba Ngunda n'abandi bameze nkabo bashyira imbere inda nini no kurya byinshi cyane bikabije bavungiranya, nibo bitwa ibisahirano. Muri rusange mu ndangagaciro z'Abanyarwanda harimo ubupfura bwo kunyurwa, kwiyumanganya no kutarutanga urya nk'ukurikiwe cyangwa se utazongera kubibona. Harimo kandi kudacura abandi no kutavundiranya ngo ukoreshe ibyo kurya ufite nabi. Nibyo koko ntacyo bimaze kuba uyu munsi warya ukananirwa kugenda, ukagwa ivutu kugera ucishijwe mu misoto, ariko ejo ukirirwa wayura wara amaboko kubera kubura icyo urya. Nguhaye ikaze kuri cano Ikinyarwanda n'umuco nyarwanda, uri kumwe nanjye Ntirumara Intwari, Nkunda Amahoro nk'uko bisanzwe. Muri iki kiganiro reka turebe inkuru ya Rugayintenga rwa Majagure wari igisahiranda cyane n'ingaruka byamugizeho. Ibi bikaba byabera isomo abantu bose no muri iki gihe. Tugashimangira rero ya ndangagaciro y'ubupfura, kwiyumanganya, kunyurwa no kwitwara neza. Ntidusebe ngo inda idutamaze aho twajya hose. Intandaro rero y'ibi ushobora kwibaza uti yabaye iyihe? Ese uwo Rugayintenga yari igisambo bingana iki? Byagenze bite? Rugayintenga uwo nguwo yari mwene Majagure. Majagure akaba umutunzi utari ugize na kimwe abuze, ariko umuhungu we akagira umururumba n'ubusambo bikabije. Ntiyagiraga ikiribwa kimunyura cyangwa ikinyobwa icyo ari cyo cyose kimugera ku nyota, ngo yari igisahiranda hafi no ku kigero kimwe n'icy'icyatwa cy'icyotera Ngunda wabaye ishusho nzima y'ubusambo n'ubusahiranda mu mateka y'Abanyarwanda bose. Urabizi ko iyo umuntu avuze ubusambo, kurya ibiryo byinshi, inda n'indi no guhebuza mu bijyanye no kurya no kuvundiranya, abenshi bahita bumva Ngunda nta gushidikanya. Uyu Rugayintenga rero rwa Majagure nawe ngo yayingayingaga ikirangirire Ngunda mu bijyanye no kurya ibiryo byinshi kandi avungiranye. Ise rero Majagure we ngo yahoraga ashengurwa umutima no kuba ntacyo adatunze mu byariho, ariko umuhungu we Rugayintenga ntajye ahaga na rimwe azira kunyurwa, nta na kimwe kigiraho kimukora mu biribwa cyangwa ibinyobwa amagana y'amoko n'ibiro byinshi by'ibiribwa ise yari afite abagaragu n'abaja bamwitaho bakamugaburira, ariko ntibigire icyo bitanga. Bukeye Majagure ngo yategetse abagaragu be gutegura ibiryo byinshi cyane kandi by'amoko yose, maze bakazana umuhungu we Rugayintenga bakabimugaburira. Abagaragu ba se bamuhaye imbehe y'umufa n'inyama, ibyo bimubera iyanga ntiryageraho mukora. Bamuha kandi imbehe z'ibitoki, nazo ziri yanga ntizagira icyo zikora. Babonye byanze bamuzanira imbehe z'ibishyimbo, nazo bibuko. Yewe banamuhaye imbehe y'ibijumba ayongobeza ntaho imukoze. Bamwongera undi mupfa n'inyama biranga bibi by'ubusa. Ubwo se Majagure yari yumiwe, yifashe ku kananwa yumiwe yabuze icyo akora. Abagaragu barakomeza bakora imirimo yose yo guteka no gutegura amafunguro, maze bamuzanira amata y'inshyushyu menshi ayarenzaho ibyo biranga. Ibyo byose bamuhaye byo kurya bimaze kwanga, bimaze kubiyanga, Rugayintenga bamuhaye umutsima mwinshi ushyushye, ariko ubusambo bukomeza kumurenga, nawo ntiwagira icyo ukora. Nuko yadukira urwinike rw'amasaka rwari aho, maze kubera kubivundiranya abivanga bimugwa nabi biramwica, arapfa baramuhamba. Nuko Rugayintenga rwa Majagure apacyo azize inda nini n'ubusambo. Abantu rero bo ku musozi w'iwabo bati Rugayintenga rwa Majagure yagaye intenga agaya n'intizi. Guhera ubwo rero kugera n'ubu, umuntu utajya ahaga ngo anyurwe nk'abandi
kandi ntacyo yabuze ahubwo yarokamye n'umururumba umubuza kunyurwa bamwita Rugayintenga. Ngayo rero amateka ya Rugayintenga rwa Majagure wa Gayintenga akagaya n'impizo bikamuviramo gupfa nyuma yo kurenza urwinike rw'amasaka ku mafunguro menshi ise Majagure yagerageje kumutegurira kugira ngo arebe ko yamwicira inzara yari yaramwokamye ikamuhindura igisahiranda akabiciro ry'imigani. Iyi nkuru rero yatwigisha kurushaho kunonosora ya ndangagaciro y'ubupfura no kwiyumanganya, kunyurwa no kutarutanga, kudasebwa n'inda ngo upfe uzize akazahoraho, ako kazahoraho baba bavuga ni ibyo kurya, kuko imyaka isimburana, ibyo kurya birongera bikera, imyaka itera amatungo agakura. Ntabwo rero umuntu akwiriye guseba ngo arutange muri rubanda abiciro ry'imigani, cyangwa se bibe byanafata indi ntera bimuviremo gupfa nk'uyu Rugayintenga azize ibyo kurya. Mwakoze cyane rero kudukurikira. Iyi nkuru uyikuyemo somo ki? Urayumva ute? Ese Rugayintenga uramugereranya ute n'ikirangirire Ngunda wabaye umwami w'ubusambo n'umururumba no kurya byinshi cyane muri rusange? Twandikire igitekerezo cyose wagira muri comment. Ikibazo watubaza cyangwa ingingo wakwifuza ko twazaganiraho kuri Gakondo hano mu bijyanye n'amateka, ururimi rwacu ndetse n'umuco, nabwo byose watwandikira muri comment. Mwakoze cyane rero kudukurikira. Ibiganiro byacu byo nakagaruka. Imana ibarinde naho ubutaha.